Ariko Scovia, ntawe tujye tuvugisha ukuri. None se wa mugani, nk'uko wari ubivuze, muri groupe y'abantu batanu, wenda wasanga ari nawe wari mukuru muri bo, bararongoga urasigaye. Mbese urumva? Iyo muri bisi se cyangwa imodoka isanzwe, mugakora impanuka bagapfa, kutiyahura kuko usigaye, kugira ngo udasigara wenyine ku musozi mwaturanyeho muri bane. Kurongorwa se ni ukwiyahura? Kujya ku muntu utekereza ko ataba umugabo mubana kugira ngo ukire urubwa rw'uko warongowe nawe n'umusitari n'umuntu uzwi, bitaniye he? Ibibi birarutana. Ariko urumva harimo ijambo Si ibibi. Gusigara ku ishyiga, nduzi ko atari harari, si ku Kuri ishyiga gaze. gusa. Gusigara kuri gaze mu rubwa, abana bato barongowe ureba, rimwe na rimwe ukaba ari nawe wenda waforomye n'iryo Ese tsinda, mwaba muzi ari ko nawe wari ubayoboye. Mwaba muzi ko kurongorwa bisigaye ari umuderi? Ntabwo bikiri umuco ahubwo. Ni umuderi, ku buryo umuntu ashaka akarongorwa ngo ubukwe bwe buvugwe. Noneho akavuga ati: "Byagenda bite ngo ndongorwe ubukwe bwanjye ntibuvugwe kandi inshuti yanjye bwaravuzwe?" Agashaka umuntu uzavugwa mu bukwe. Kuko n'undi ahora muri headline. Muzi icyo pressure ikoze abantu? Ariko ku rundi ruhande, Scovia, ntabwo wabarenganya. None se urinda uvuga ngo umuntu ngo n'ubundi ntaho bitaniye? None se ubundi ko umukobwa muhurira inaha i Nyarugenge agahura n'umusore umwe, wenda ari uw'inyamasheke, undi wenda avuka hirya yo ku Muyumbo, bo ntibabana atarabanje kujya i Nyamasheke? Biratangaje kuba utazi aho umuntu avuka. Biratangaje kuba nta muntu n'umwe ufitanye isano n'uwo muntu muziranye. Biratangaje kuba utazi aho uwo muntu atuye, ukamujyana ku rusengero no ku murenge mugasezerana. Mbese yicura akarya abantu? Mbese ari umwicanyi? Muzi ko dufite Ariko babanza gufata ya minsi y'igeragezo. None se wari uzi ko bapfa kubana gutyo? Tuve kuri ba bandi twise abasirimu bagerageza. Muzi ko hano dufite abana b'abakobwa barimo gushakwa n'abanyamahanga? Uyu muntu nta handi hantu amuzi usibye kuri terasi basangiye coffee. N'ururimi bavuga si rumwe. Wenda bafite urwo bahuriyeho rutari urw'iwabo. Uyu muntu ntuzi nyirasenge, ntuzi nyina, ntuzi niba ari umugabo ufite umugore, ntuzi niba agira abana, ntuzi niba ari umwicanyi waje ino wenda bataramushyira muri système ngo Interpol imubone. Ntuzi. Warangiza, kubera ko afite amafaranga, ashobora no kuba yaba umusitari rimwe na rimwe bitewe n'amafaranga ye, warangiza ukavuga uti: "Umuntu ni uyu." Aha.